kuhinga ukahinga nk'inkuru inkaha ngaho ukahahinga ukahanoza neza ukahuka ukashesha intufe wamaresa kuzishesha ukareba kwa buhinge ukizura batikura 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 batika intufe ukazireberera neza ihagira umwana uzamo ngo ari kuzitemagura ari kuzigira umute ukaziha ubuzima bwiza mbese nazo zikagenda neza zamaze gukura zibaga ziri kurinda ubukonje uzari ubukonje naweho ukaziba utyo ziba urazoroba urazikomera intufe zagerayo ziri kuko ziriya zitwa washikariza ukazikora ntihagire ihene zizamo ntihagire inka zizamo zose ukanabana ntibasizemo ngo barazihararanguye intufe zigafata zamaze gukura rero ugasanga wakurira neza byose byafatiye nibwo bushuhe bw'intufe ukazorora neza zigakura neza n'ikindi zaba zimaze gukura ukazamo wamara kuzamo ukaza urafata agasuka urazibagarira kugira ngo ziriya ntufe nazo zigire